ndabasuhuje mwese aho muherereye haba muhari mu Rwanda mwaba muri mu mahanga mwese muhawe ikaze ku rubuga iyungure ndanezerewe cyane kubana namwe kandi nishimira kubagezaho bune biganiro kugira ngo bidufashe kugira ngo duhindure ejo hazaza heza kurushaho je ndi Mukase Josiane mugubwe neza rero kandi muryoherwe n'ikiganiro mukirebe mukirangize kugira ngo mubashe kumenya ibyo tugiye kuganira uyu munsi nifuje kubaganiriza ibintu byatuma tugira umusaruro wihuse ibintu 11 byatuma tugira umusaruro wihuse kubera yuko nasobanukiwe yuko muri uru rugendo ikintu kitwa igihe ari ikintu gikomeye kandi nicyo kibasha gutandukanya abantu uburyo bakoresha igihe cyabo hanyuma noneho rero niga kugira ngo mbashe kumenya ese ni gute nakoresha igihe cyanjye neza ni gute na maximizinga igihe neza kugira ngo mbashe kugira umusaruro wihuse ibyo bintu rero ni ibintu 11 icya 11 ni ikijyanye no kubasha kumenya neza ko igihe ari amafaranga njya nkora ibiganiro bijyanye n'amafaranga nkabona abantu barabikunze kubera yuko amafaranga ni igikoresho cyiza rero iyo umaze kumenya ko igihe ari amafaranga ukabivana ku magambo ukabishyira mu mutwe ko igihe ari amafaranga umenya uburyo uyatwara neza kuko murabibona iyo umuntu afite amafaranga menshi n'urugero agenda yitwararitse kugira ngo hatagira uyamwiba hatagira uyakoresha nabi ni muri iyo sansi tugomba kurebamo igihe cya 11 rero ni ukumenya ko igihe ari amafaranga umenye ko igihe ari amafaranga bituma ubasha kukibungabunga kandi ugashishikazwa no kugikoresha neza ugashaka n'ubumenyi burenze uburyo wakoresha igihe neza kurushaho icya 10 ni ikijyanye no gukoresha ikoranabuhanga kugira ngo ubashe gukoresha igihe neza tugomba gukoresha ikoranabuhanga kubera yuko nabonye hari amasaha menshi dutakaza mu bintu wakagombye gukorera kuri telefone yawe nuko niba dufite smartphone tugomba kureba ese ni iki kizadufasha ziba zaduhenze tugomba rero kureba neza icyo twakoresha technology iriho uburyo yadufasha gukoresha umwanya wacu neza reka mbaho urugero rufatika murabona hari service nyinshi banki itanga utiriwe ujyayo niba ushaka kuversa amafaranga yakura hano yashyira hangaha ibyo ngibyo biriho niba ushaka kurotira amafaranga ushobora kuyakuraho utiriwe ugenda hari abantu batinda ngo cyageze ni nyinshi ariko n'uwo mwanya uba wakoresheje kumara amasaha nigeze kujya kuversa amafaranga yo umwana ku bintu bijyanye na bus ariko noneho umwanya byantwa natonze umurongo kuva ku bantu nka 20 ugenda wimuka muri twa tuntu tw'utuziga ni ibintu byantwaye nk'amasaha 2 mu masaha 2 wabukoze ibintu byinshi cyane gukoresha rero technology ni ikintu kimwe tugomba kwiga kugira ngo dukoreshe igihe cyacu neza ikindi cy'9 ni ikijyanye no gusettinga smart objectives kuko usanga kenshi iyo turimo kuvuga ngo turakora iki ntago tuvuga ngo turabikora mu gihe kingana gute niba usettinze smart objectives uravuga uti mu cyumweru n'urugero nkora ibiganiro 2 kuri YouTube channel ese mbikora ryari ugashyiraho time ikaba smart nyine specific measurable achievable realistic and time bound ndagikora mu gihe kingana gute ryari ibyo ngibyo ukabigira no mu bikorwa byawe byaba mu bikorwa by'akazi kawe gasanzwe byaba no mu bikorwa byawe rusange ni ukuvuga yuko ibyo ngibyo ugomba kubikora bigatuma ubasha kumenya ese ndabikora mu gihe kingana iki kuva saa 2 kugera saa 5 ndaba nkuri iki kuva saa 5 kugera saa 6 ndaba nkuri iki kuva saa 7 wenda amasaha yose ukagira igihe runaka uri bubikorere ku buryo icyo gihe nikirangira uza kumenya yuko hari ibindi birimo kugenda bipfa gusettinga rero smart objectives kandi ikindi ukabasha gutangirana n'intangiriro ese iki gikorwa ngiye gukora ubundi kirangeza kuki kiratuma utanga umusaruro mu kazi kiratuma ugera ku ntego zawe wiyemeje icyo gikorwa ugiye gukora end results yacyo ni iyihe ikindi cya 8 ni ikijyanye n'uko ugomba kureba noneho mu bikorwa byawe tangirana n'igikorwa gikomeye wihera ku dukorwa tworoshye mutangire guhamagara wenda abantu mu gitondo keretse byihutirwa ariko ubundi wakabaye ubishyira inyuma hanyuma mu gitondo ugakora ibintu bigusaba concentration bigusaba gushishoza bigusaba kubihakanya no kubitekerezaho ibyo ngibyo bikomeye kuko ako amasaha agenda byagaragaye yuko ubwonko bwacu bugenda nabwo bunanirwa ugomba rero guhera ku bintu bikomeye
muri ibyo bindi wasetinze biri smart ugomba guhera ku bintu bikomeye muri ibyo bikorwa wifuza gukora. Icya karindwi nari ngikomojeho, ugomba kumenya igihe icyo gikorwa kigomba kurangirira. Kubera yuko usanga hari igihe umuntu yihaye igikorwa ukabona shwi nimba ari amasaha atatu niba ari umunsi wose urashize uri muri icyo gikorwa gusa. Oya, ubundi icyo gikorwa ushaka ko kimara igihe kingana gute? Niba kitarimo kumara igihe kingana gutyo ni ukubera iki? Kuko kenshi usanga hari igihe dutangiye ibikorwa tutanashishoje. Mbere yuko ukora cya gikorwa ugomba gutekereza ese nagikora neza guti, nagikora mu buryo kitangoye guti, ugafata akanya ko kugitekerezaho. Kuko ushobora kuba uva hano ujya i Nyamirambo we na gukora icyo gikorwa, kandi hari undi muntu wakagombye kukigukorera. Reka mbahe nk'urugero rw'ejo hashize, nari ndimo kuvugana n'umuntu arambwira ati noneho wowe uzinduke mu gitondo ugende umfotorere ni igikoresho ashaka ko umfotorera hanyuma ukinyoherereze mu gitondo uzindutse. Ndareba mu gitondo ndavuga mu gitondo ko mfite ibintu byinshi byo gukora, iki kintu ndagishobora. Ndatekereza ndavuga ubuse nabikora neza gute kurushaho. Mpita nibuka yuko mpafite umuntu ndamubwira nti igenda serivisi musaba serivisi genda umfotorere kuko yari hafi na ahantu yari bugende nk'iminota 5 cyangwa 10 urumva aho kugira ngo nzave ahantu ngende ibirometero 12 kandi we ahari yagenda iminota 5 ndamusaba ndamubwira nti genda umfotorere hanyuma noneho ukinyoherereze. Ni ukuvuga ngo urumva nakoresheje umwanya wanjye nari kuva hano nkabandagiye ngiyeyo nkoresheje iminota hafi isaha ndagarutse icyo gihe nakoresha ibindi. Ugomba rero kureba umwanya icyo gikorwa ugiye kugiha kandi bigasaba yuko ugitekerezaho kugira ngo urebe uburyo wagikora neza. Kuko bigaragara yuko hard work irakora yes, ariko to be smart mu byo ukora nabyo biba bikenewe kugira ngo umenye aho kugira ngo ikintu kigutwara amasaha atatu kandi wenda cyari gutwara iminota 5 umenye uburyo utekereza uburyo wagikora neza kandi kikagenda neza kandi ukagikora mu gihe gitoya. Icyo ngicyo rero ugomba kugitekerezaho mbere yuko ukora, ukamenya iki gikorwa ndagikora mu minota ingahe, ndagikora mu masaha angahe, kigomba kuba kirangiye mu masaha angahe. Icya gatandatu, ugomba kumenya kuvuga hoya niba ushaka gukoresha igihe cyawe neza, niba ushaka gukoresha umwanya wawe neza. Birakenewe yuko hari ahantu uzajya uvuga ngo hoya. Kuko niba wakoze umunsi wawe wose ukagerageza gushyiraho amasaha yose, hari ibintu byicomekamo ukabona keretse byihutirwa cyane nawe ukabibona, ariko biramutse bigiye bihora byicomekamo ntabwo wazagera ku musaruro wifuza. Ni ukuvuga yuko hari ibyo utazageraho kubera yuko hari ibindi bintu bitateganyijwe byinshi cyane, byabaye byinshi kurusha ibyawe byateganyijwe. Ibyo ngibyo murumva yuko hari ibintu bizapfa. Ugomba rero kumenya yuko hari igihe bisaba kuvuga oya bitewe n'ibyo ufite kuri kalenda yawe, bitewe n'ibyo ufite ku munsi wawe. Ahangaha turimo kuvuga ku bintu bijyanye no gukoresha igihe neza kugira ngo bitange umusaruro. Kuko ushobora kwirwa Les Brown motivation speaker nyankurikira ajya avuga ngo ntitukitiranye movement and progress. Ushobora kwirirwa wihuse utanicaye ariko se wakoze iki? Result ni iyihe? Nta kintu kigaragara uko wakoze. Ugomba rero kugendera ku byo wakoze wanditse kugira ngo ubashe kubona umusaruro wabyo, kuko wabyanditse wabitekereje kandi watekereje neza icyo bizakugezaho. Icya gatanu nacyo twavuga kugira ngo tubashe gutanga umusaruro neza, kugira ngo tubashe gukoresha igihe cyacu neza bityo bitange umusaruro ushimishije, ni ukuba ndabivuga gute proactive aho kugira ngo ube reactive. Ni ukuvuga iki? Nuko ugomba kubanza ugatekereza proactive, ugatekereza ese iki kintu ngiye gukora ni ikihe, ese argument barimo kuvuga abantu bakuri iruhande ni ngombwa yuko ugira icyo uyivugaho, ese ibingibi birimo kuba igisubizo cyabyo ni ikihe. Ukaba proactive, ugashishikazwa no gushaka ibisubizo kandi ikindi ugashishikazwa no kugira ngo ubashe kureba ese ibyo bintu birimo ku ubifitemo inyungu runaka, ese ntago ari inyungu as such. Kuko buriya ugiye uba reactive ku bintu byose. Ahangaha bavuga nk'iyo wirwana n'abantu uri mu kazi, ubona kenshi yuko hari igihe haba hari ibintu baganira bavugaho, noneho ugahora nawe ukiraho comment, ugira icyo ubivugaho. Ni ukuvuga ngo icyo ngicyo icyo gihe bigutwarira umwanya utari ngombwa rwose, ahubwo ugomba kumenya ese
ibyo ngibyo ni ngombwa kubivugeho ibibazo bibaye ni ngombwa ngo ubigireho ibintu birebire oya ahubwo ugomba kuba proactive ukabasha kubitekerezaho ukabasha kureba ese igisubizo cyaboneka aho ngaho ni ikihe waba utanagifite ukicecekera atari ukuvuga ngo uravuga just ibyo kuvuga nta n'ibisubizo urimo gutanga cyangwa nta n'ikintu urimo gukontribute aho ngaho cyafasha abandi ibyo ngibyo bizadugufasha kugira ngo ubashe gukoresha umwanya wawe neza ntubashe kugenda wagiwinga cyangwa ugenda ushyiraho comment wenda batanagusabye ahantu ibyo byose ni bigutwarira umwanya kandi bitari ngombwa icya kane ni kijyanye no gukora ibintu byinshi icyarimwe ubuzima usanga bugoye usanga rero abantu bashaka gukorera ibintu byinshi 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 icyarimwe akaba arimo kureba televiziyo akaba afite telefone mu ntoki arimo gusubiza message kandi arimo kwigisha umwana mbese agakora ibintu byinshi icyarimwe noneho rero iyo ukorera ibintu byinshi icyarimwe usanga nukuri nta na kimwe cyakozwe neza Impamvu urimo kubivuga ni uko nange ibyo bintu byambagaho ugasanga rwose mfite ibintu byinshi ndimo gukorera icyarimwe kandi nkumva koko ndabishoboye ariko noneho ese ibyo bintu urabikora neza ese ibyo bintu uramutse ukoze kimwe ugategereza n'ikindi kigakorwa ntibyaba byiza kurushaho kugira ngo rero tubashe gukoresha umwanya wacu neza tubashe gukoresha igihe cyacu neza bikenewe yuko tubanza gukora ikintu kimwe tukakirangiza tukajya ku kindi tukajya ku kindi tukajya ku kindi ariko nkukorera ibintu byinshi icyarimwe multitasking usanga rwose ari ibintu bigezweho ariko ugasanga bimwe na bimwe birapfa nta nubwo bikorwa neza ku rugero rushimishije no kuvuga yuko ubundi multitasking nundi yica productivity multitasking yica productivity umusaruro witezwe no kuvuga yuko nta kintu ukora kimwe ujya no kugikora utekereza ikindi mu mutwe wawe harimo ikindi ugasanga wafunguye amafishiye kuri computer yawe ibyingi bindi mo kuvuga murabizi kuko usanga ari bwo buzima tubayemo nayo mpamvu nivuje gukora no video kugira ngo twese turebe ese ni gute twakoresha igihe cyacu neza kugira ngo twongere umusaruro ibyo wakoraga ubyongere mu musaruro ugasanga wafunguye Word watangiye kwandika ibaruwa runaka wafunguye na Excel urimo kuyikoreramo ibi nibi noneho ugasanga nta na kimwe hari igihe utanabirangiza kubera yuko wabivanze rwose niba ari ikintu kica umusaruro ni multitasking ni ugukorera ibintu byinshi icyarimwe icya gatatu rero noneho ni ikijyanye na distractions ibintu biturangaza ni byinshi noneho washyiraho na social media yo ikaba akarusho muri iki gihe ni ukuvuga yuko kandi tumaze kubimenya twese turabivuga ariko ingamba twashyiraho kugira ngo tubashe kwirinda izo distraction ibintu biturangaza bituma tudatanga umusaruro ni izihe usanga rwose tubizi ko ibintu biturangaza Facebook, TikTok, Instagram, Netflix, televiziyo ibyo ngibyo byose ni ibintu ngubu umuntu atabyirinze asanga rwose byamutwariye umwanya we kandi bitari ngombwa nta n'ikintu kizima yizeho izo distraction rero nizo zitwara umwanya wacu zigatuma tudatanga umusaruro mwari mwabona yuko hari n'igihe ufata telefone utari ufite gahunda yo kuyitindana ariko iminota 15 ikarangira 20 ikarangira 20 ni iminota myinshi cyane usanga rero kandi nawe ntubimenye yuko igihe kirimo kwihuta muri ubwo buryo ingamba rero twafata ni izihe ni ukuvuga yuko telefone yawe ugomba kuvuga uti wenda ndamara amasaha 2 ntayifashe rwose ntayifashe ntarebye kuri WhatsApp ntarebyeho ibintu kuko bifasha kubita kuri WhatsApp ukakubita kuri Instagram byo mvuga murabyumva namwe ariko noneho ukavuga uti wenda muri iki gitondo cyangwa ukavuga uti task ndayirangiza ntafashe telefone wenda washaka guhamagara ukitaba ariko noneho ushatse wanayishyira muri silent mode uwo muntu akaza kubahamagara nyuma ukarangiza igikorwa watangiye kuko buriya ni wiyifashe hahandi wahereye kuko ibitekerezo uko bigenda biza nuko utekereza biba wabashije kubikora ariko iyo uyifashe utangira bundi bushyashya ugaruka muri mudu bundi bushyashya nta gukomereza hahandi cyangwa se ugasanga uravuga nyine abantu bavugana ukavuga wiya ugomba kugira umwanya wo guceceka ukagira umwanya wo gufokasinga ku bintu urimo gukora icya kabiri ni ukwandika ibintu uzakora bya bintu uzakora ubundi wakabaye ubyandika nijoro hanyuma noneho mu gitondo ukabyukana gahunda nubyuke ushakisha noneho ndahera ku cyo uyu munsi
umunsi ko mbona bikomeye ndahera kuki oya byandike umunsi ubanziriza mu ijoro ry'umunsi ukurikiye ku buryo ubyuka mu gitondo uvuga uti ndahera kuri iki mpere kuri iki nkora iki ngiki nkora iki ngiki noneho rero usange hari ibintu bimwe na bimwe wenda utarimo no kubona umwanya wo kubitekerezaho kuko kubera yuko mu gitondo amasaha aba yihuta kandi ufite ibintu byinshi byo gukora icya mbere navuga no kugira inzara n'inyota inzara n'inyota byo gushaka guhindura ubuzima bwawe byo gushaka guhindura ubuzima bwawe kubera yuko ibingibi byose twaba turimo kuvuga kugira umusaruro gukoresha igihe cyacu neza nta muntu ushobora kubigeraho atabashije kugira inzara n'inyota byo guhindura ubuzima bwe kuko usanga ubuzima tuba tubayeho n'ubuzima bumaze igihe gira rero inzara n'inyota byo gushaka guhindura ukuntu ubayeho ukuntu umaze imyaka 20 ubayeho ushake kuba umuntu mushyashya gira mushuti wanjye ugikunda kuvuga ngo njyewe uzi wo muri 20 ngo ntago ari wo muri 20 numwe no kuvuga ngo ni umuntu wahindutse hari ibintu wahinduye mu buzima bwawe ugire inyota rero yo kubasha gukoresha ubutunzi bw'igihe wowe turimo kuvugana aka kanya ukurikiye bino biganiro ndifuza yuko uyu mwaka ujya kurangira tuzicara tukavuga ngo ibihe tuzabishyira muri comment cyangwa niba na ngombwa duhure tuvuge ngo njyewe narahindutse njyewe wacyagihe atandukanye na njyewe w'uyu munsi no kuvuga rero icya mbere no gushaka guhindura ibintu bayemo no gushaka no kubirambirwa ukavuga uti njyewe narahindutse njyewe wacyagihe yarahindutse urumva rero tugahanira kugira ngo tubashe gukoresha umwanya wacu neza ntituba ari ibintu byutwumva gusa ino video y'iminota 15 wenda tumaze tureba cyangwa iminota runaka ntiba ari ihise gutya gusa oya ahubwo isiga hari ibintu ihinduye mu buzima bwacu kuko nahindutse yewe narahindutse cyane cyane n'abantu bajya bambwira wabikuye hehe kubera yuko iwacu ugenda umuhererezi urumva bamenyereye yuko abahererezi ari abantu b'abatesi batagira ikintu bitaho usanga rero bibatangaza uburyo ntekereza nanjye nkagira rero umutwaro wo kuvuga ngo ibi bintu mbiganirije uwundi muntu nawe yabasha guhindura kandi agahindura ubuzima bwe bwa buri munsi ndabashimiye rero kumwakurikiye kino ikiganiro nishimiye kubagezaho kugira ngo tumenye gukoresha igihe cyacu neza kandi gitanga umusaruro ntabwo ari ukugikoresha neza gusa end results ese outcome ivuyemo ni iyihe wowe utarakora subscribe mfite abantu 54% bareba zino video ariko batarakora subscribe ndagusaba kugira ngo ntuve udakoze subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro nk'ibi bidufasha guhinduka ibiganiro nk'ibi bidufasha guhindura ejo hazaza heza kurushaho ndabashimiye rero ciao ciao Imana ibarinde.